Imana rero kuva icyo gihe umuntu wese ugize ishyari umuntu wese ugize ishyari Imana iramwanga niba ushaka umugisha w'Imana niba ushaka ko Imana igukunda niba ushaka ko Imana iguha umugisha niba ushaka kuba umunyamugisha niba ushaka kuba umukristo mwiza niba ushaka kuba umuyobozi mwiza niba ushaka kuba umwana w'Imana w'ukuri urashaka kwakira imigisha y'Imana ari wowe ukagira imigisha abazagukomoka bakagira umugisha aho uzatura bakagira umugisha irinde umwuka w'ishyari umuvandimwe wawe nagira ibyiza uzajya umunezererwa aho ntumugirira ishyari ibyo bizatuma imana iguha umugisha umuturanyi wawe nagira ibyiza inka y'umuturanyi wawe nibyara umurimo w'umuturanyi wawe nurumbuka umuturanyi wawe nacuruza kunguka umuturanyi wawe niyambara akaberwa umwana w'umuturanyi wawe nashyingirwa umwana w'umuturanyi wawe najya mu ishuri agatsinda ntukamugirira ishyari n'umugirira ishyari uzibugiza imigisha yose ariko nushima imana kuba umuturanyi wawe imana yahawe umugisha wahawe umugisha imana izaguha umugisha Yesu ashimwe reka mbere ya byose mpane nshimira imana kubw'impano y'ubuzima kubw'amahoro kandi nongere nshimire inshuti n'abavandimwe mwese mukomeje kubana natwe kubageza gutuma TV numva ubutumwa bwiza ndetse n'indirimbo n'ibindi byiza byose imana igiye iduteganyiriza kwibuka kuyageza gutuma TV bene data rero nongeye gushima imana uyu mugore wakongera kuduhuza kugira ngo twongere tuganire ijambo ry'imana abantu bene data bari bamaze iminsi batanunga imikorofone kugira ngo mvuge ijambo ry'imana bari bamaze iminsi bari muri byinshi ariko ndashima imana ko yongeye kuduhuza twese turi bazima imana nihimbazwe reka rero mbere y'uko twumva ijambo ry'imana tuyishimire mwami imana mu izina rya yesu turashima izina ryawe ry'icyubahiro waduhaye agakiza kubw'ubuntu bwawe kandi udutoranyiriza gukora umurimo wawe mu gihe nk'iki ngiki wongeye kungirira impuhwe rero wongeye kungirira imbabazi wongeye kungarura kuyigeza butumwa TV kugira ngo nongere nsangire ijambo ryawe n'abana bawe bazaritega amatwi uko iminsi n'imyaka bizagenda bikurikirana aya masaha rero ndasenze kugira ngo uze ubane natwe kutugiye gukora umurimo wawe ujye ufata abantu b'abanyembaraga nkeya ukabagira abanyembaraga nyinshi kandi mwami imana ndakwinginze kugira ngo uko wavuze kuzabana natwe kugeza ku mperuka y'isi n'ubundi wongere ubane natwe kandi uduhe umugisha tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen uyu munsi ndifuza ko dusoma ijambo riri mu itangiriro igice cya kane duhereye ku murongo wa mbere itangiriro igice cya kane duhereye ku murongo wa mbere bibiliya iravuga iti kandi uwo mugabo atwika eva umugore w'inda abyara kayini aravuga ati mpeshejwe umuhungu n'uwiteka arongera abwira abeli murumuna we arongera abyara abeli murumuna we wa kayini abeli aba umwungeri w'intama kayini bukeye kayini azana ituro ku mbuto z'ubutaka ngo ariture uwiteka na abeli azana ku buriza bw'umukumbi we no ku rugimbu rwawo uwiteka yita kuri abeli no ku itoro rye maze ntiyita kuri kayini n'itoro rye kayini ararakara cyane agaragaza umubabaro uwiteka abaza kayini ati ni iki kikurakaje kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro nukora ibyiza ntuzemerwa ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi kandi ni wowe byifuza ariko ukwiriye kubitegeka kayini abibwira abeli murumuna we kandi hari ugasozi kayini ahagurukira abeli murumuna we aramwica uwiteka abaza kayini ati abeli murumuna wawe ari he aramusubiza ati ndabizi se ndi umurinzi w'umurumuna wanjye aramubwira ati icyo wakoze icyo ni iki ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe rirantukira ku butaka none uri ikivume ubutaka bwanga bwasamuye akanwa kabwo kwakira amaraso ya murumuna wawe ukuboko kwawe kwavushije nuhinga ubutaka uhereye none ntibuzakwerera umwere wabwo
uzabigica muke n'inzererezi mwisi bavandimwe n'umwakire neza ijambo ry'Imana hano dusomye inkuru y'abana babyawe na Adamu ndetse na Eva uyu Kayini ndetse na Abeli babyawe na Adamu ndetse na Eva kandi bababyara Imana imaze kubasohora mu ngobyi ya Edeni nyuma yo gukora icyaha niko Bibiliya ivuga irabasohora imaze kubasohora barya hanze ya Edeni bageze hanze rero kubera ko n'ubundi Imana yari yabahaye umugisha wo kubyara no kororoka barabyara Bibiliya iravuga ngo uburiza bwabo cyangwa imfura yabo yari Kayini umukurikiye yitwa Abeli umunsi umwe rero aba bana Adamu na Eva bajya gutanga amaturo ku Mana Bibiliya iravuga ngo bombi bagiye gutamba ibitambo umwe ajyana amatungo kuko yari umworozi undi ajyana ibyo yahinze mu butaka uwo nguwo ni Kayini ajyana ibyo yahinze mu butaka nawe ajya gutura Bibiliya rero yatubwiye ngo bageze imbere y'Imana bagiye gutura amaturo Imana ngo yita ku ituro rya Abeli ntiyita ku ituro rya Kayini Kayini abonye Imana ishimye ituro rya murumuna we nkaho yasubiye inyuma ngo abaze Imana ati Imana ko njye udashimye ituro ryanjye ni iki nakora ahubwo umwuka mubi umwuka w'ishyari uzamuka muri we bituma yica murumuna we avusha amaraso ye kandi ari umuvandimwe we bavukana ndumva ijambo Imana yashyize ku mutima aka kanya ari ryo kubabwira ari ryo kukubwira icyaha cy'ishyari n'ingaruka ishyari rigira iyo bavuze ijambo ryitwa ishyari wumva iki ishyari ni ukwikunda gukabije umuntu akumva ko ibyiza byose ari wenyine byabaho umuntu w'umunyeshyari buri gihe cyose yumva ko ibyiza byose ari we byagirirwa wenyine ishyari ni urwango ndengakamere rutuma wanga umuntu bikageza naho nta cyiza na kimwe umwifuriza ishyari ni urwango rukomeye rutuma wanga mugenzi wawe kugeza ubwo umwanga ntagire icyiza na kimwe umwifuriza yewe yagira n'icyo agira cyiza ukazamuka mu mwuka n'umwuka w'ishyari ishyari ni umwuka mubi w'ubugome ishyari ni umwuka mubi w'ubugome uzamuka mu muntu kubera ibyiza mugenzi we umuturanyi we umuvandimwe yagize umuvandimwe mugenzi wawe wawe umuturanyi wawe inshuti yawe yagira ibyiza ageraho yagira ibyiza bimubaho aho kugira ngo uzamukwemo n'ibyishimo aho kugira ngo uzamukwemo n'umunezero wo kumunezererwa kubw'intambwe yateye ahubwo umwuka mubi umwuka wa satani w'ishyari ukakuzamukamo bigatuma utabyishimira ndetse bigatuma ushobora no kugira imigambi itari myiza umuntu agira ishyari mu gihe nk'uko nari maze kubivuga hari icyiza cyabaye ku muntu ariko kandi umuntu agirira undi ishyari mu gihe yari yiteze ko nta byiza mugenzi we yakabonye ahubwo mu mwanya uriteze ngo mugenzi we nta byiza ari bubone ukabona ahubwo bibaye ibitandukanye n'ibyo bamwifuzagaho bigatuma uzamura ishyari ishyari Bibiliya ikita ikimungu Bibiliya ikita ikimungu ishyari ni ikimungu satani atera mu muntu gihora kizamuka icyo kimungu kiri satani atera mu mutima w'umuntu w'umunyeshyari buri gihe cyose yabonye icyiza buri gihe cyose yabonye umugisha buri gihe cyose yateye intambwe buri gihe cyose yabonye abandi bishimye we akazamukwamo icyo kimungu kikamuzamukamo agasigara ashariwe kandi abandi bishimye mu magambo make ishyari ni ishyano urifite aba yagushije ishyari ni ishyano umuntu urifite aba yagushije mutekereze namwe uburyo ishyari rishobora gucurika ubwonko bw'umuntu ishyari rishobora gucurika umutima w'umuntu abantu bari ku isi ari bane Kayini Abeli Adamu ndetse na Eva abantu batuye ku isi yose ari abantu bane ariko bituma kubera uwo mwuka mubi uri muri Kayini
ahindukirira mwene nyina ahindukira mwene nyina aramwitsa kubera umutima w'ubugome umutima w'ishyari bavandimwe rero ishyari rya Kayini ryatumye yica rya Kayini ryatumye yica murumuna we ikindi kandi Kayini byamuzaniye muvumo nk'uko twasomye Bibiliya yavuze ngo uri umugome uri igicamuke uzaba igicamuke uri inzererezi uri ikivume kuko wavuze amaraso y'umuvandimwe wawe bimuviramo kuvumwa bimuviramo kubizererezi ikindi kandi umutima imitima y'ababyeyi Adamu na Eva bababazwe n'uko abana babo bahuye n'ibibazo umwe arapfuye ariko undi nawe abaye igicamuke abaye inzererezi abaye ruvumwa mu isi imitima y'ababyeyi yabo irababara bavandimwe Bibiliya yuzuyemo ingero z'abantu benshi bagiye bagira ishyari muribuka abana ba Yakobo baravukanye barabanye kandi ntabwo barabakene ariko murumuna wabo umwe witwaga Yosefu muzika mwitotorera gumitangira muzabisoma arangije akababwira inzozi ya Rose ibyo ngibyo nkaho bakwishimiye murumuna wabo nkaho bakavuga ngo murumuna wacu azakomera ahubwo baramugambanira baramufasha abajya muri ibyo kurya ishyari rituma batamukunda ishyari rituma bamugirira nabi nubwo yarabashyiriye ibyo kurya ku musozi baramufata baramuzirika bamuta mu cyobo kirimo amazi kirimo ibiziba barangije ntibashirwa baramufata baramugurisha bavandimwe rero data nshuti ukurikiye iyogeza butumwa TV ndashaka kukwinginga kugira ngo wumve neza Imana ikufashe kumva iki kintu cyitwa ishyari kuko ishyari risenya umutima w'umuntu ishyari risenya ubusabane bw'umuntu n'abandi ishyari risenya umutima w'umuntu ishyari ritandukanya umuntu n'Imana abo bene da abo bavandimwe baramufata bagurisha mwene se afata inzira aragenda reka mbabwire ko ishyari rishobora kubuza umuntu ibyiza rishobora kubuza umuntu umunezero umwuka w'ishyari bavandimwe mwene data uwo ni umwuka w'ishyari abatambyi abafarisayo abigishamategeko n'abandi n'abaherode ndetse n'abandi ntabwo Yesu bamwangiraga ko hari icyaha yari yarakoze ntabwo Yesu bamwangiraga ko hari ikindi kintu kibi Yesu yari yarakoze ahubwo kuko yavugaga ubutumwa kuko yakizaga abarwayi akirukana abadayimoni mu bantu akavuga iby'ubwami bw'Imana bigatuma abantu bamukurikira abo bose maze kuvuga bahana ba Kayafa ba Pilato ba Herode ndetse n'abandi niyo mpamvu bamwishe ntabwo bigeze bamwica kubera ikindi ikimenyetso cyose ahubwo Yesu aba bamwishe kubera ishyari bari baramugiriye bituma bamena amaraso y'umwana w'Imana bituma bamena amaraso atariho urubanza kubera ishyari bari baramugiriye ariko kubw'umugambi w'Imana twebwe amaraso ya Yesu twarimukiyemo ariko abamwishemo bamwishe kubera ishyari umutima w'Imana wanga umuntu ufite ishyari iyo hari icyiza cyabaye kuri mugenzi wawe iyo hari icyiza Imana kuri mugenzi wawe iyo hari umugisha mugenzi wawe yabonye iyo hari intambwe mugenzi wawe yateye wowe ukazamura umwuka w'ishyari ukamugirira ishyari amaso y'Imana ahita kwangura umwuka umutima w'Imana uhita kwangura umwuka nimumbaze ngo kubera iki impamvu umutima w'Imana wanga umuntu ishyari impamvu amaso y'Imana yanga umuntu ishyari ni uko iyo uzamuye ishyari mu maso y'Imana uhita ukubona kuri Satani mwibuke ko Satani yari yazamuye ishyari rya mbere mu ijuru abwira abamarayika abacamo ibice ngo nanjye ndimundane kubera ishyari yari afitiye Satani yari afitiye Imana yanga kunezezwa n'umwanya yari arimo w'umumarayika umurika ariko kubera ishyari abwira abamarayika ngo nanjye ni Imana ntoya nimuze ngundane Imana rero kuva icyo gihe umuntu wese ugize ishyari Imana iramwanga niba ushaka umugisha w'Imana niba ushaka ko Imana igukunda niba ushaka ko Imana iguha umugisha niba ushaka kuba umunyamugisha niba ushaka kuba umukristo mwiza niba ushaka kuba umuyobozi mwiza niba ushaka kuba umwana w'Imana w'ukuri urashaka kwakira imigisha y'Imana ari wowe ukagira imigisha abazagukomoka bakagira umugisha aho uzatura bakagira umugisha irinde umwuka w'ishyari umuvandimwe wawe nagira ibyiza uzajya umunezererwa aho nk'umugirira ishyari ibyo bizatuma Imana iguha umugisha
umuturanyi wawe nagira ibyiza, inka y'umuturanyi wawe ninzara, umurimo w'umuturanyi wawe nurumbuka, umuturanyi wawe nacuruza kunguka, umuturanyi wawe niyambara kaberwa, umwana w'umuturanyi wawe nashingirwa, umwana w'umuturanyi wawe najya mu ishuri agatsinda. Ntukamugirire ishyari, n'umugirire ishyari uziburiza imigisha yose, ariko nushime Imana kuba umuturanyi wawe. Imana yahawe umugisha, wahawe umugisha, Imana izaguha umugisha. Umwuka w'ishyari ni umwuka ubuza umuntu umugisha. Uwo mwigana n'umuhanga, uwo mwigana nagira umugisha, uwo mukorana nubona ibyo ari gukora ari guhabwa umugisha, ukabona kuzamurwa mu ntera, ukabona ari kubona poromosiyo, ukabona ari gukundwa n'abantu. Ntuzamure umwuka w'ishyari, senga Imana kugira ngo nawe Imana iguhereze umugisha. Nuzamuka, nuzamura umwuka w'ishyari ubwawe uzaba uri kwishyira mu rwobo. Iyo uzamuye umwuka w'ishyari uba uri kwicukura umwobo, kandi ubu nta wundi ujyamo ni wowe. Kubera iki? Kuko ishyari rizatuma wica abantu, ishyari rigiye rituma umuntu yica undi, ishyari rigiye rituma umuntu agambanira mugenzi we, ishyari rigiye rituma umuntu agira amazina kuri mugenzi we, ishyari rigiye rituma risenya sosiyete, ishyari rigiye risenya umurimo w'Imana, ishyari rigiye risenya ubwami bw'Imana mu bantu, ishyari rigiye risenya imiryango. Bavandimwe bene data, ishyari ni ikimenyetso cya kamere. Iyo ugira ishyari, iyo uba umenye ishyari, nta muntu w'umunyamwuka ugira ishyari. Ikintu kizakubwira ko ukiyoborwa na kamere ni uko uzaba ugifite ishyari. Bene data rero, kugira ngo uhabwe umugisha n'Imana, irinde ishyari. Ishyari ni kuzamukamo. Reka mbabwire bene data, turi abana b'abantu. Nanjye uri kubabwiriza ndi umwana w'umuntu. Hari igihe ibyiza biba ku muntu, hari igihe ibyiza bigorewe ku muntu, kuko ukuntu ishyari rirazamutse. Iyo ni Satani, iyo ngiyo ni kamere. Ariko hamwe n'umwuka w'Imana, hamwe no kumenya urwango Imana yanga ishyari, hamwe no kumenya ingaruka ishyari rigira ku muntu, reka mbabwire bene data, nta munyeshyari gukira, nta munyeshyari gutera imbere, nta munyeshyari ubona umugisha w'Imana. Umunyeshyari buri gihe ahorana amaganya, umunyeshyari buri gihe ahorana imivumo y'Imana, umunyeshyari buri gihe ahorana urwango, umunyeshyari buri gihe ahora aganya. Bavandimwe rero, mwumvishe ijambo ry'Imana uyu mugoroba, abo twabanye ku iyogezabutumwa TV. Ndisengera, namwe ndabasengera, nawe ndagusengera, ndagusabira ngo Imana igufashe, Imana ikugirire neza. Umwuka wa Kayini ni ukuzura, umwuka wa Satani ni ukuzamuka, umwuka w'ishyari ni ukuzamuka. Uzajya urwanya ishyari nk'uko urwanya ubusambanyi, uzajya urwanya ishyari nk'uko urwanya ubujura, uzajya urwanya ishyari nk'uko warwanya ubujura wakwinjira akaguma mu rahima y'inzu. Niba uzi uburyo ujya urwanya ibyaha, niba uzi uburyo ujya urwanya ibibi n'ababi, abona ko uzajya urwanya ishyari, kuko ishyari ni umwanzi w'umuntu, ishyari ni umwanzi w'umukristo, ishyari ni umwanzi w'Imana, ishyari ni umwanzi wa Yesu, ishyari ni umutima wa Satani. Ndagusengera rero, kandi turasenga mugoroba kugira ngo Imana iturinde uyu mwuka w'ishyari, umwuka utuma abantu barwana, umwuka utuma abantu bagambanirana, umwuka utuma umugabo yica umugore we, umwuka utuma umugore yica umugabo we, umwuka utuma umuvandimwe yica uwo bose ubereye imwe. Umwuka w'ishyari utuma abakozi b'Imana bashobora kuba mu itorero badakundana, abantu bakaba muri korali badakundana, abantu bakora umurimo w'Imana badakundana, kubera ishyari ry'ibyo umuntu atunze, kubera impano we na mugenzi wawe akurusha, kubera igikundiro mugenzi wawe ubona akurusha ukabimwangira. Ubu ngubu ni umutima wa Satani, kandi utawihana, niba uwufite uzakurimbura. Ariko nizere ko nyuma yo kumva ijambo ry'Imana, umwuka wera ari bukuyobore, niba ufite ishyari ukihana kandi ugahindukira. Mureke rero dusenge Imana kugira ngo Imana irusheho kuturinda uyu mwuka wa Sekibi, umwuka w'ishyari. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana ishobora byose, turagushimira. Iyi nkuru ya Kayini na Abeli itubereye icyitegererezo, utubwiriyemo byinshi, utweretse ububi bw'ishyari, ingaruka z'ishyari. Mwami Imana ndakwinginga kugira ngo umwuka wera ayobore bene data, umwuka wera ayobore umugore wese uzumva ubutumwa, uzumva ubutumwa tumugejejeho. Reka nkwinginge Mwami Imana kugira ngo ubuntu bwawe n'umwuka wera bibane natwe, kugira ngo biturinde umwuka mubi w'ishyari utuzanira ibyago, utuzanira imivumo, utuzanira
inzangano utuzanira agahinda kagatumika tuza imisha y'Imana ukomeze rero bari natwe kandi ukomeze umugisha abene data bakomeje gukora imirimo ngaho turagushimiye tubisenze mu zina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen amen, amen.